Isi dukoreramo uyu munsi yuzuyemo amashanyarazi, imashini n'ikoranabuhanga. Ariko se uzi ko hari umugabo wabihinduye ibyo byose, agapfa adafite icyubahiro n'amafaranga? Iyi ni inkuru ya Nikola Tesla. Nikola Tesla yavukiye mu Burayi mu mwaka 1856. Akiri umwana yari afite ubwenge budasanzwe n'ubushobozi bwo gutekereza. Ibintu bigoye atabishushanyije ku mpapuro. Yize iby'amashanyarazi n'imashini, aza gutangira gutekereza ko uburyo amashanyarazi yakwirakwizwa neza ku isi hose. Icyo gihe abantu benshi bari batarabyemera, bamwe banamufata nk'umusazi. Tesla yavumbuye uburyo bwo gukoresha amashanyarazi ahinduranya, ari bwo bukoresha kugeza na n'uyu munsi mu ngo, mu nganda no mu mijyi. Yatekereje kandi ku ikoranabuhanga ry'itumanaho ridasaba insinga, ibintu isi yatangiye kubona nyuma y'imyaka myinshi. Nubwo ibyo yakoze byafashije isi yose, Nikola Tesla yapfuye ari umukene wenyine kandi ataramenyekanye nk'uko bikwiye. Gusa amateka yamugaruye nk'umugabo wahinduye isi mu bwenge bwe. Iyi ni inkuru itubwira ku mugabo wa, ni ukuvuga ngo aya mashanyarazi mubona dukoresha byose byavuye ku bwenge bwe. Muri make niwe wavumbuye ubwo bushakashatsi, ariko n'ubundi nubwo yabuvumbuye ngo yapfuye n'ubundi akiri umukene, atanazwi, ataramamaye nk'uko bisanzwe, usibye kuba nyine bavuga ko ari umugabo runaka wakoze ibikorwa ibi n'ibi, ni ibyo byonyine. Ariko yapfuye, ni ukuvuga ngo yapfuye ko nta kidasanzwe cyabaye mu buzima bwiwe. Tugana ku musozo, kamubwira ijambo rye yakundaga kuvuga. Nikola Tesla yerekanye ko ubwenge bushobora guhindura isi nubwo waba ufite atarahabwa agaciro ako kanya. Iyo yari inkuru ya Nikola Tesla. Njye mwari kumwe muri ino video, ndacyari Mugisha nyawe. Ubaye utankurikira ntiwazongera kubona video z'amateka nk'izi. Ndagusaba gukanda hasi handitse subscribe kugira ngo mu gihe dusohoye video ujye ubasha kuyibona mu ba mbere. Ndabakunda cyane, ciao ciao.